Papa, njyewe rero nkubwire, dusanze atakibikora cyangwa se ntabyo yagize akora. Njyewe papa, urayama ndayarya, ndayakubwira amafaranga ndayarya. Ibyo Imana iby'ibishanya ngo babigana, ibyo Imana yasize ibigana, iby'indushi nako kakubwira. Rero urumva, tugende tumubaze, tumubaze, tugende se. Umva rero, wene sanga atagitanga. Umva, nanjye urayampa. Wowe wambwiye ko yagitangaga, kandi njyewe nzi ko atigeze agitanga. Rero nidusanga Nidusanga agitangaga ndayaguha, ariko nidusanga nawe atagitanga, urayampa, urayampa, urayampa. Ndaguha. Tugende. Aha. Ariko uri gukomanga nk'ikitagira intoki, ni ukuza gutya. None se nazi ko ari we abandi rega? Ni twebwe. Nije n'uyu. Mubwire n'uyu ubishaka. Turi gushaka iki? N'uyu ubishaka. Turi gushaka wowe. Gushakira iki? Tubwire koko ni Bavuze, mubwira ariko. Buriya ufashe, urumva, rimwe ugateranyaho indi rimwe bitaga bibyara kabiri, byamara kubyara kabiri bigatanya minus na zero, urumva, kuko wateranye. Ariko ibyo bintu mudashaka kuganira iki? Mubwire. Nyine we icyo ashaka kugira ngo musobanurire bya bintu. Mubwire wacu. Ese nibyo? Ntacyo ubwire. Ibiki? Nuko rero tuba turagiye muri bwa bukwe kwa Ntuza, urumva, tujya muri bwa bukwe kwa Ntuza baduhaye cya Primus mwa mu kigabane, uwo ni wo Ibyo mugabo mushatse wicaye. kuvuga ntabwo ndi kubyumva. Mubwire neza, muvuge ibiri kumvikana neza. Mubwire. Umva rero, ejo bundi cyane cya byago bwaragiye ewana, turagenda tugera ahantu bari gukura ibijumba, avuga ati Cyagiye tugacukura ibijumba bya Ntuza bya veneranda, bya bijumba bya veneranda, twamara kubicukura se bya bijumba nyine, urumva, none ubwo tuvuga duti kuko cukura ibijumba bitatu no gacukura bitanu, turatangira kubiguharira wowe kuko wowe uri papa. Tubyire, mubwire. Babwire iki? Ese nibyo? Ariko nawe uzavuga ibyakozanye byose nibyo byakozanye byakuhindura. Umva rata, bo ukuntu biteye aha, papa arambwiye, urumva. Cyane nazanye sinarinze ko ari wowe urabivuga. Niko mushaka icyo Okay, mutari sawa, kumbwira sawa. neza icyo mushaka. Arambwiye ngo Icyo mushaka. Arambwiye haha. Nyine iki cyane twagiye impaka mu gitondo, kuko nyine urabizi, mbere twarapangaga byatari none ariko mubwira. Okay, sawa, nuko tuba turamanutse kwa Ntuza, tugira hariya hepfo ku Ntuza ngo mu gisagara, tuza mu gisagara tubona ibivoka, mwanduza bahahinze ibivoka, urumva, tuba turabyasha, turabyijanira. Ibintu biba byiza. Ese ibyo nibyo mwaje kumbwira? Njye nategereje ibyo murambwira. Okay. N'ibyo ngibyo. Nibyo. Umva rapa, umva rapa. Twakomeje guca hirya no hino, hirya no hino, abo ya nyine papa ya nyine yambwiye, urumva, ese tubwire ko nibyo? Biki? Ni iby'ibiki? Babikoraga. Ibiki? Bya bindi si byo mu buriri, we ashatse kuvuga ngo Njye nandi ubikoraga? Njyewe? Hey, urabikoraga. Mwewe nabikoranye nawe nindeho? Nayanjye nakubwiye, nayanjye nabikubwiye. Nawe Urabikoraga. Ariko nyine hajya hariho umuntu wambwiye uratangaga. Ntangaga iki? Pa, nakubwiye meza amafaranga. None ugiye Meza kunsiba? amafaranga, pa. None ugiye kunsiba? Tuduce tubwire, uratanga ntabwo nakora, gitanga ntabwo gitanga. Eee! Ibyo mwari mushatse kumbwira. Ndayajya we, ndayajya. Ariko Yabata manza avuga, ariko kamanza yavuga. Yararangiye, cyaragiye, cyavuye. Nabikubwiye, ntabwo ukibikora, akubwira kubikora. Kera, kera nyiri umwana. Ubu ngubu ni ukuvuga ngo ntabwo ukibikora. Mpereza amafaranga. Cyaragiye. Mpereza amafaranga. Arakurengera. Nayajya, nayajya. Muba. Nta mafaranga ndaguha we. Nakubwiye nayajya. Nayajya. Mpereza amafaranga. Mpereza amafaranga pa. Ntushaka ngo twibirinde twihonyore abantu, mpereza amafaranga yawe. Nakubwiye nayajya nta gaciro. Ndakuranye ndayaguha. Mpereza. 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 Ha. Ya ya ya. Ajya twari twavuganye angahe? Mpereza ayo ufite. Angahe? Pa pa. Mva nkubwire. Ndaguha 200. Pa. Cyangwa nkubwire. Mpereza amafaranga. Mpereza amafaranga. Ya ya ya. Mpereza. Mpereza mpereza. Mpereza mpereza. Mpereza amafaranga. Ya ya ya. Akira. Ah. Cyagarutse ngwino. Ufite amafaranga. Angahe tuvuze? Nesi. Nakubwiye ngo ndayajya. Nesi uragiye. Ya ya ya. Zaniya amafaranga. Zaniya amafaranga. Zana amafaranga. Abana banjye. Mubizi ko amafaranga yo mu rugo. Nta mubizi. Kugenda yuhu usoza amafaranga sinabaguhaye. Nasi uyafite. Agiye kugenda umwe umwe ujya kumanza yo rero. Njye nifitiye ubwoba. Indaya zari za kera, iz'ubu ngubu zisigaye. Papa, njye ndabizi byose, ubona yanaretse neza hatari. Zisigaye ziragenda n'inzembe. N'amapenzi. Oya, biva ku Rwanda. Ngirayo, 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 ngirayo. Ate umwana wanje wenda kwize kugura mutoya. Cyo bashe. Nibagisaragura mu byisho, muraba murabibona. Zari iza kera batikuraga iza kera, iz'ubu ngubu. Zisigaye zitwaza inzembe. Nawe urashe. Twabivuga turi mu rugo, twabivuganye. Twabivuganye tuki ko nanza kugira ngo naguce intege, ibyo nashaka kunjaza. Twamwihorere nabyo hano dutera imakara. Nifitiye ubwoba. Cunga mubashe. Utazana nkore mukuru wawe. Nifitiye ubwoba. Cunga mubashe. Uzumbwire. Tubasha basha. N'urugendo biriya bikabutura nibatabitandura sha. Wowe urucucu. Basha basha. Urabona uru rucucu rwera rwera. Ndabona umunsi abakiriya babuze mwana. Sundi wagiye. Sha nanjye ntabwo mbizi. Umunsi kuko turagiye. Turagiye iki uyu munsi ra? Washangaga bashoreranye gutya baje ngo kureba. Ariko dutegereza igihe mu kanya twabona uje da. Nta kundi Tegereje nyine. twihangane. Nuko nyine. Turebe yuko turabona icyo kurarira. Kubu abantu bikigiye ngo bazaga kugura indaya. Baga ngo basigaye baratanga make. Uyo ngayo nta nayemera. Komera yego. Ni sawa. Ndakubona. Ndikubona muri beza. Kubera iki? Urabona dufite inyuma heza. Urabona tutari beza. Urabona? Cyane. Wabonye ariko. Akona cyo kitudashira. Ndazibona mani. Izi nizo zigezweho z'abasitani. Reba ariko. Nyashize. Niko nabiri kugenda ariko kuri kureba umwe gusa. Nawe ndakureba. Ariko kundeba umenye ngo ni 100. 100. 100. Mbese kuri gutinda kuvuga. Naribi ushaka 100. Ubwo ndaguha 10. Cyo ndeba. Ariko ku nkora wowe witonde ni 20,000. Cyaye. Wa muntu 20. Niba udafitemo umufuka witonde usubireyo. Kanda gufite waraye. Ntibareba. Ni beza pe. Nose ica make. Urabibona ariko twe turi amahoro mani. Ese watubonye mvuga igiciro maze. Igiciro ubwo. Twebwe igiciro reka tukikubwire. Oya, muri kurangisha icangara. 500,000 yose. 500,000 ntago ari make. Ntago ari menshi. Turi ko kirutse kireka kirebera. Bose burakigiye gifite gahunda. Nka bariya ni abaswa. Biriya nkuriya ni mufuka afite mwana. Nka wamurarazaga ngo reka nje agira ngo twe ari kuzana akantu k'igiceri cy'ijana akagira ngo twebwe nibwo twafata. Irani taragarutse. Rero ko taragarutse. Sinjye niyo pe. Ibivuga. Bibaye iki se kandi? Bari kuca 500. Ese amafaranga naguhaye? Ni nk'ugiye kugura. Ni nk'ujya ibihumbi. Rusaza rukukoza. Uramutse ukigura mu murima si wanyu. Ahubwo urata mwana wa turajana. Aho turimo. None ubutaka burenze ku munzani ariko njyewe biranu nje naho nabija ngo waraye. Oya nibyo. Wagenda ntasugeje nawe. Nandashaye. Ntabwo urashaye. Ariko kunyosha ariko nawe upfa kujuhure ugegeze amahirwe yanyu. Wenda waba ushaka kuko nawe ko gupimira inusu. Nani rero n'igice cy'irobo. Nawe 400. Nawe 400. Ndagura umurima. Wene turebejayo. Kagenda nibankuramo ijisho murataha muri twaye mu gashashi. Basha basha. Uyu munsi sinzi uko biragenda. Dore umukiriya. Dore umukiriya. Uracyanga nibyo ushaka. Uratubona. Uretse ndabajana muri babiri. Reba. Nushaka twese utujane. Reba aya amafaranga se. Amafaranga Ariko niko manzi mushaka. turebe. Amafaranga niyo None si murengaga ku kiro ni ku nusu. Ibirasi hano hari inyama cyangwa ibishyimbo cyangwa ibigori. Narinzi ko njyana ndabona umunzani hariya nyine narinzi ko Umunzani murenga. se hano turacuruza. Ariko menza nawe byarakuyobeye. Ubwo urapimisha. Ngaho nyine mumbwira ibyo ukuntu mubigiraga. Ukuntu wenda mubitangaga numva wenda Ubu niba si naza mu waje biciro. uje hano utazi n'ikikuzana. Ikinzanye. None si oya namwe mwe mwajijura umuntu hajya ubwo none ubwo niba muterangaga ku biro cyangwa ku manusu none ubwo nangahe nyine Hano ntabwo ari butike. Ntabwo tujya munsi y'500,000. 500 500 si n'inka naba ngiye kugura. Nyumvira wowe ibyo uba uje urimo. Umva ibyo Mwese ibyo nibyo tuba turimo twebwe. None se uje gukora iki? Nari njya kureba ariko nawe muri gukira menshi. Umuntu uba uje hano ntabwo abasha gukina reka. Nta mikino iba ihari. Naguramo akarama nk'abashyira kwa dawe gukina si gukina hano hari Iyo umenya umupira nawe muri gukira menshi. Iyo umenya yuko akagura mu murima. Amake yawe si nayaye musore. Ndabaha 20. 20 ni makeya cyane. 20. Igice. Hari ikiburi igiceri. Ajya wewe kuko agenda ugasa ayo ngayo wayazana ye. 20 wajamisha. Cyangwa gukora ibintu ngo Urandebera nka bariya bantu baba baje kudusetereza. Uriya igiceri cya veni urabona twaje guhagarara. Ariko na veni ubu twajyamo iki? Reka reka. Hari na bizi twajyana ikiburiti turabakecuru. Ikibiriti cya veni se kiracyahava. Njya ndigendeye birakomeye. Wagiye se? Ntabwo kumana uyajyane. Twigendere. Wagiye se? Wowe w'igisasu ubishoboye sijanye. Muragiye. Yamaye nka data. Muragiye se? Umuntu wigirayo koko. Ariko oya. Ndashaje cyane ngenda saza. Hanze kagenda nta kundi.